cy'umuco inyaruguru mbahaye ikaze mwe mwese mu kiganiro indakirwa za karere ka Nyaruguru Teo Blaise Kigabo ninge nkibategurira kandi nkanakibagezaho akarere ka Nyaruguru kihaye gahunda ikomeye yo gutubura imbuto z'ibirayi bikozwe n'amakoperative y'abahinzi bo mu karere ka Nyaruguru. Ibi byaje mu rwego rwo guhangana n'ikibazo cy'imbuto y'ibirayi yavaga kure rimwe na rimwe ikaza itaberanye n'ubutaka bw'akarere ka Nyaruguru. Kuva ubutubuzi bw'imbuto y'ibirayi bwatangira, abaturage ubwabo bishimira cyane intsinzi bamaze kugeraho, kuko uyu munsi bamaze kubona imbuto nziza y'indobanure ariko kandi inatanga umusaruro ishobokanye n'ubutaka bwo mu karere ka Nyaruguru. Uyu munsi rero twasubiye abatubuzi b'imbuto y'ibirayi bakorera mu murenge wa Gisozi ni mu kibaya cy'Urwongya, abagize koperative abishyize hamwe Urwongya. Niho tugiye kuganirira hamwe kugira ngo twumve ibyo bamaze kugeraho nyuma yo gutangira kwituburira imbuto y'ibirayi ubwabo. Turanaganira kandi n'umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu ni Bwana Gashema Janvier, atubwira impamvu nyamukuru yatumye ubutubuzi bw'imbuto y'ibirayi butangira gukorerwa mu karere ka Nyaruguru, aho kugira ngo imbuto y'ibirayi ive hirya no hino nk'uko byahoze mu myaka yo hambere. Iki ni ikiganiro indashyirwa za karere ka Nyaruguru ngende Teo Blaise Kigabo, ikaze kuri mwese muri ikiganiro. Ubutubuzi bw'imbuto y'ibirayi mu karere ka Nyaruguru ni gahunda itamaze igihe kinini, kuko imaze igihe kigera ku myaka itatu gusa itangiye gukoreshwa. Ubutubuzi bw'imbuto y'ibirayi bwatangiye kuga mu karere ka Nyaruguru mu rwego rwo guhangana n'imbuto mbi zaturukaga hirya no hino zikaza ntizihuze n'ubutaka bw'akarere ka Nyaruguru, bigatuma abahinzi barumbya cyangwa ntibeze nk'uko babishakaga. Kuva rero gahunda yatangira gutubura imbuto y'ibirayi mu karere ka Nyaruguru, amakoperative y'abahinzi b'ibirayi yatangiye kugenda atubura imbuto y'ibirayi mu rwego rwo kwishakamo ibisubizo, nk'uko indashyirwa z'akarere ka Nyaruguru umunsi ku munsi zahize kwishakamo ibisubizo. Ubutubuzi bw'imbuto y'ibirayi ubusanzwe mu karere ka Nyaruguru bwakorerwa mu murenge wa Nyabimata, ni mu kigo cy'ubuhinzi cya Adenya, ariko uyu munsi gitangiye gukorwa mu makoperative atandukanye hirya no hino, harimo n'iyingi yitwa Abishyize Hamwe Urwongya ikorera mu murenge wa Nyagisozi mu kibaya cy'Urwongya gihuza Nyagisozi na Cyahinde. Kuva batangira gutubura imbuto y'ibirayi, uyu munsi abahinzi ubwabo bishimira intambwe bamaze gutera, bavuga ko noneho imbuto irimo iva hafi yabo kandi kaziberanye n'ubutaka bw'akarere ka Nyaruguru, ibitumye uyu munsi batangiye kugenda beza ibitarabagaho mu minsi yashize. Badushakiye uburyo bwo kwibonamo ibisubizo, badushakiye uburyo bwo kwitubura imbuto z'ibirayi. Ubu ngubu rwose hari aho tuvuye, hari n'aho turiho twerekeza, turabona twarabonye ibisubizo. Nk'ubu bajyaga bajya kudushakira imbuto z'ibirayi, genda tugahinga dukererewe, bamwe ntibanazibone bakajya gutoragura ahantu mu masoko, ugasanga umusaruro ntugenze neza. Ariko ubu kugeza ubu numva nizeye yuko dushobora kuzatera imbere bitewe n'uko twamaze kubona igisubizo cy'izo mbuto. Nitwa Musabyimana Esperance. Urabona mu rwego rwo gutubura imbuto, urabona ibirayi tubihinga mu gishanga, ariko kubona imbuto kare kose biba byari bigoranye, ariko iyo imbuto iri hafi, kuyibona uri hafi, tukajya kuyihinga tuyikura hafi, ntabwo bihana no kujya kuyikura, kuzategereza kuko bene bizava mu gice cya kure. Ntabwo mbega iyo tuyihinga iturutse hafi, tubihinga vuba bigahita bijyana n'igihe, nta kibazo biduteye. Ariko iyo wenda iyo bisaba kuzajya gutegereza imbuto ituruka kure, biratugorora, hakavamo n'aba barazi imirima bitewe n'uko wenda imbuto bayibuze, ariko mbona ko kubikura hafi ubu ngubu bitugirira umumaro kuri twe mu buryo bwo guhinga. Umuturage wa hano Nyaruguru, kugira ngo ubwo wenda tuvuge udafite nk'itungo, biba bigoranye kugira ngo uzahahe imbuto, hahe n'ifumbire, biba bigoye. Ariko ubu ngubu kugira ngo ube ufite itungo n'imbuto ukayikura hafi, biba byoroshye cyane. Ubuyobozi ni ukuri Imana ibahe umugisha cyane, kuko iyo baduteye inkunga mu buryo bwo gutubura imbuto tukayitubura hafi tukayibona hafi, bituma natwe duhingira igihe bikatugirira umumaro n'umusaruro ugatubuka ukagaragara muri make, bikagira umumaro muri twe. Kuba twarabashije kuyitubura hano ikintu bizahindura, ubundi imbuto yabonekaga ivuye Nyamagabe, ariko ubu bazayikura hafi. Ku bijyanye n'igiciro byari biri hejuru, ariko ubu bishobora kuzaba biri hasi, kuko nk'imbuto twayifashe muri za 600 ariko ubu ishobora kuzagera muri 600
na 20 na 30 gutyo ariko ubundi yageraga no kuri 75 niho kwikungira byafashe bashimira ubuyobozi bw'umurenge twashimira ubuyobozi bw'akarere kuko nk'ubu dufite ahantu babaye badutije hariya ku inyagisozi kuri waruje aho zikorera rwose turabashimira cyane kuko igikorwa bakoze ni igikorwa cyiza. Perezida wa koperative abishyize hamwe Urwongya avuga ko iyi gahunda yo gutubura imbuto y'ibirayi bazakomeza kugenda bayikwirakwiza no hirya no hino mu karere ka Nyaruguru kugira ngo n'abandi bahinzi nabo ubwabo bishakemo ibisubizo maze imbuto y'ibirayi ive hafi yabo maze beze basagurire n'amasoko. Nitwa Kwizera Theogene, ndi umuyobozi wa koperative abishyize hamwe Urwongya. Mudusanze rero turi kureba ukuntu twatwara imbuto y'ibirayi tumaze gukura muri iriya mirima iri hariya hakurya, aho duteganya kuzabona umusaruro wa toni 30 kuri iyi site yonyine. Ubwo rero iyi ni imodokari twakodesheje mu buryo bwo kwifashisha kugira ngo igere ku masitoke yacu ari mu rya bidani. Mu by'ukuri dufite igishanga kinini kandi sezobe duhingamo ibirayi twaburaga imbuto mu buryo bukomeye ndetse bikarangira tutabonye naho tuyigura. Rero twiyemeza kuba twakwituburira imbuto yacu aho tubona turi kugenda tubigeraho kuko ubu iyi sezo turateganya toni 50 z'imbuto nziza y'ibirayi. Tukumva ko rero ari igisubizo ndetse kizagenda kikagira no ku bantu bose batuye muri Nyaruguru. Mu by'ukuri abahinzi bagenzi banjye n'ubundi no gukomeza bakadufasha kuko turi kubategurira imbuto nziza kandi yizewe kandi kuko ari yacu twikoreye n'igiciro cyayo kizaba ari gito kuruta iyo twakuraga hirya. Ni ukudufasha rero mu buryo bw'imiganda uko tubahamagaye bakaza hanyuma ndetse bakajya banabwira bagenzi babo ko dufite imbuto y'ibirayi kugira ngo isoko rikomeze ryaguka. Ariko amateka agaragaza ko Nyaruguru inzara yarabishe, ubu ngubu bihagaze bite? Na turabyumva twaranabibonaga kuko n'ubundi mbona byatebaga n'iki byaterwaga no kudakora no kudaha agaciro umwuga w'ubuhinzi. Ariko ubu uyu munsi rwose inzara yabaye amateka muri Nyarugusi bya bindi byo gukabya ko niba tweza toni 5.3 kuri hegitari ku bigori tukaba tumaze no kujya twituburira ibirayi urumva za ruhero na hariya handi bavugaga ko haba ibirayi. Ubu uyu munsi kuri hegitari mvuze ko tubarusha ntitwaba dukabije. Uku kongera umusaruro kandi kwagiye gufashwa na gahunda nziza za Leta y'u Rwanda zagiye zifasha abahinzi borozi bo mu karere ka Nyaruguru. Gahunda yo gutanga ishwagara kuri nkunganire ni kimwe mu bisubizo birambye abahinzi bo mu karere ka Nyaruguru bishimiye cyane. Kuva ishwagara yatangiye gutangwa kuri nkunganire, abahinzi bavuga ko uyu munsi arimo agenda beza neza kuko n'igiciro cy'ishwagara cyabaye gito cyane ugereranyije n'uko byahoze mu minsi yashize. Turabashimira cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika uburyo adufasha kubona ishwagara ndetse uyu munsi yanayishyize kuri nkunganire kuko ubutaka bwacu busharira byaduteraga ikibazo, ariko uyu munsi ntabwo tukibura ishwagara ndetse n'imvaruganda tugeraho. Turanamushimira cyane kubw'umuhanda yaduhaye. Hari igihe mu gihe cy'imvura byaratugoraga kubona imvaruganda ndetse n'imbuto, ariko uyu munsi tumeze neza, turabashimira cyane. Ubuyobozi bw'akarere ka Nyaruguru buvuga ko buzakomeza kuba hafi abahinzi bukabegera mu kubafasha muri izi gahunda zinyuranye zituma umusaruro wabo wiyongera kugira ngo bahinge beze maze basagurire n'amasoko. Uyu ni Bwana Gashema Janvier, umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu. Uyu munsi mu murenge wa Nyagisozi twabonye ibikorwa by'ubutubuzi bw'ibirayi, koperative ikora neza cyane kuko babasha nibura kuba bageze kuri toni 55 babasha kwituburira mu gihe bari basanzwe bafite ikibazo cy'imbuto, bakaba batangiye kugera nibura muri 1/2 cyo gukemura icyo kibazo cy'imbuto bari bafite n'ubwabo bishyiremo imbaraga. Ikibazo twabonye bagifite twabasabye wenda ko bajya muri koperative ikabona n'ubuzima gatozi, hanyuma ikindi twabasabye nuko twabemereye nuko tuzabubakira ubuhunikiro bw'ibirayi kuko nk'uko mwabibonye bafite ikibazo bagenda bahunika hirya no hino bikabavuna kandi bikanabahenda bikongera igiciro bashyize mu buhinzi bwabo. Turabashaka kubungana rero nka Leta tukabaha nibura ubuhunikiro bwa toni 200
kandi nabo bihaye commitment ko nitubakira ubunikiro bwa toni 200 igisubizo ari gushaka imbuto zigomba kujyamo kandi nkurikije imbaraga nabonye bafite n'ubushake biratanga icyizere kizo toni bazazigeraho bakaba bakemuye ikibazo cyo gutubura imbuto y'ibirayi bahinga muri iki gishanga reka rero mbashimire mu mwanya w'iki kiganiro indakirwa z'akarere ka Nyaruguru uyu munsi twaye turi mu kibaya cy'urwongya n'ikibaya gihuza umurenge wa Cyahinda na Nyagisozi harimo atuburirwa imbuto y'ibirayi izifashishwa n'abahinzi bahinga kuri urwo buso busaga hegitari 470 zirimo iyo mirenge ya Cyahinda na Nyagisozi. Ikiganiro nk'iki ni ubutaha ukeneye isobanuro birambuye kuri ikiganiro wasura kwa internet rw'akarere ka Nyaruguru ni www.nyaruguru.gov.rw cyangwa ugahamagara ku murongo utishyurwa w'akarere ka Nyaruguru ni 4160. Njye nari Theo Blaise Kigabo, ibihe byiza kuri mwese. Cheers.